Wanjye Muhorakeye, uha abana twanganaga, uramukije ndeba hejuru, ogeza nturihe binyamibwa ngendo kizinizaburanga. Genda musonore isaro, musoni mwiza usiba isoni, sogo ryiza basoroma bagasagamba, gasaro kadasasiweho ubusambo, uri isoko basoromaho umusango, cyo nugenda ushimisha uwagushatse. Nagushakiye urushimisho rwo gushura abishushanya, ugashanyaraza mu gushaka uwagushimye, gushimisha uwo mushibuka ushishoza, waguhaye ikaze mu muryango wawo. Naguseguriye ko basesetse, aho ba basaza bari gusanzura, basasira umusambi barisanga, basaba Mpingazima ko wababera umukazana. Ni uwo musore udasubitse isoni, wateretse umuteto wo gutetesha Muteteri, amutura umutoma utomoye, amutora mu matorero yatatse urwa Gihanga, ati cyo ngwino mutima utuje, umbere ituze nanjye nturure. Arongera ati karabo k'iroza gashibuka mu gihe cy'impeshyi, kagatambuka mu bitaramo bakantaramana, kagatondagira umutima wanjye ugatera ubutitsa, cyo ngwino nkumare irungu shenge. Nyamushimwa kare ntiyishisha, ati shenge nahaye urukundo, nanze gushikwa n'imishike, ngo nshimishe abigize inshyomoke, nanjye nguhaye urwazonze benshi, abigize karimi ka shyari bashoberwe. Nushenga ushengure abashegeshwe, nushinga ushinge ushishe, maze ishema ryawe riguhe ijambo, kuko wahogoje benshi mukunzi. Abageni mubona hano banyuze mu bigoye intambara ari nyinshi, banyuze hagati y'amacumu n'amacandwe, aho ba Nyirambonko bashakaga kubatanya, biyibagiza ko iyakaremye ari iy'ikamena. Reka nsoze nsozere, ne gusa ubusabane bushashe, ntazabakanyira nshimire mbashimire nkarara, nsaba abari aha ngaha dutere inkunga urugo rwabo, bazarwubake neza. Musoni mwiza urarwubake neza.